uyu mwaka turimo ku itariki 15 mata hazabashize imyaka 110 ubwato bwa Titanic burohamye nubwato bwarohamye hashize iminsi 5 gusa buhagurutse dore ko bwari bwagurutse ku itariki 10 mata mu mwaka w'1912 iki gihe ubwato bw'akataraboneka bwari bubayeho mu mateka y'isi bwagurutse Southampton mu Bwongereza bwerekeza New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko nibwabasha gusoza urugendo abantu 1500 bari bari muri ubu bwato bafite ikizere yuko bari buze kugera amahoro kuri iyo tariki 15 mata byaje kuba ibindi ubwo buno bwato bwarohamaga mu majyaruguru y'inyanja Atlantika maze byari ibyishimo by'urugendo rw'amateka kuri bamwe bihinduka amarira n'induru z'intabaza ubwo abantu basaga gato ku 1500 bose basigaga ubuzima ni mu mpanuka ya mbere y'ubwato ikomeye yabayeho mu mateka y'isi mu bijyanye n'ubwikorezi bwo mu mazi RMS Titanic bwari ubwato bw'igitangaza bwubakiwe gutwara abantu mu ngendo zo mu mazi bwari ubwato bwabongereza ijambo Titanic ryari ryahawe buno bwato rikaba ari izina rikomoka mu rurimi rw'ikigereki aho risobanura ikintu kinini cyane ubu bwato bwubakiwe mu gace ka Belfast muri Ireland yo mu bwami bw'ubwongereza bukaba rero bwari ubw'ikigo gikora ingendo zo mu mazi cy'ubwongereza kizwi ku izina rya White Star Line muri iyi nkuru reka tugaruke gatoya ku mateka ya Titanic tunarebere hamwe kandi amwe mu mabanga y'ubu bwato akubiye mu bintu 2025 abantu benshi batabashije kumenya ikaze nkabangusaba gukora subscribe niba utarayikora kugira ngo uzajye ubasha no kumenya ibindi biganiro bitandukanye bijyanye n'impanuka zidasanzwe zabayeho cyangwa se nanone ibindi bintu nk'ibi ngibi bitangaje ugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine bidashidikanywaho ubu bwato bwari bwo bwa mbere bunini bwubatswe mu mateka y'isi igiye bwatangiraga gukora kuri metero 269 Titanic cyari cyo kintu cya mbere kinini ku isi cyari gikozwe n'umuntu ubariyemo n'indege gari ya moshi ndetse n'imodoka icya kabiri ubu bwato bwacanaga ibicanwa twagereranya n'inkwi bingana na toni 600 ku munsi mu gihe cy'urugendo aha hacanirwaga ibicanwa bishyushya moteri z'ubwato maze bigatuma bugenda hakuragamo abakozi bagira ku 176 hanyuma uko gucana toni 600 bikaba byarateraga gusora ivu ringana na toni 100 izi toni 100 zasohokaga ku munsi zose zikaba zarirohaga mu nyanja icya gatatu wamenya kuri Titanic nuko muri muno bwato hari harimo amacupa y'inzoga zisanzwe agira ku 2020 harimo amacupa ya divayi cyangwa se vin agera ku 1500 ndetse n'imiti y'itabi igera ku 1800 gusa byose bikaba byari by'abakire gusa bari bari muri ubu bwato first class passengers dore yuko abandi bo mu bindi byiciro batari bemerewe gukoresha na kimwe muri ibyo icyaka n'ikindi wamenya kuri buno bwato ntabwo Titanic yari ifite ubwato bw'ubutabazi buhagije bwo kurokora ababurimo mu gihe cyose haba habaye impanuka bwasabwaga kuba bwitwaje ubundi bwato butoya bwagombaga gutabara mu gihe hari kuba impanuka ariko kandi kuko bari biyizeye ntabwo ibyo ngibyo bigeze babyitaho Titanic yari ifite ubwato butoya bw'ubutabazi bugera kuri 20 aho buno bwato buto bwashoboraga kujyamo abantu bagera ku 178 gusa aba rero bakaba bari bagize kimwe cya gatatu cy'abari bari muri ubu bwato bose ibi ngibi rero bikabiri no mu byagize uruhare runini mu gutuma buno bwato burohama maze agapfa abantu benshi ubwo bwato butoya nubwo bwari bufite ubushobozi bwo kuba batabara abantu 1000 nyamara benshi kubera kuburwanira byatumye benshi bahapfira maze bubasha kurokora abagera kuri 700 bonyine icya gatanu kuri Titanic byatwaye igihe kigera ku mezi 2026 ni ukuvuga imyaka 2 n'amezi 2 mu kubaka buno bwato muri kino gihe cyo kubwubaka abagera kuri 276 bakomerekeye mu kazi 70 muri aba ngaba bagize ubumuga budakira hanyuma kandi 8 bo bakaba barahasize ubuzima icya gatandatu wamenya kuri Titanic nuko ku itariki 31 Gicurasi umwaka w'1911 ubwo ubwato bwamurikwaga ku mugaragaro bwari bwahuruje imbaga z'abantu hirya no hino ku isi dore ko bagira ku 100,000 aribo bakurikiye uno muhango toni 22 z'amasabune n'amavuta y'ibinure by'inyamaswa by'umwihariko ibinure by'inka ndetse n'intama nibyo byifashishijwe mu kunyereza ku nkengero z'umugezi wa Lagani mu gihe bakuraga ubwato aho bwari bwubakiwe babugeza mu mazi ibyo ngibyo bikaba aribwo bwa mbere byari bibayeho mu mateka y'isi yose ikintu cya munani wamenya kuri buno bwato nuko bwari bufite abakozi bagera kuri 185 kandi bose abagore bari 23 bonyine
Icyacyenda abagenzi bakire bari bari muri ubu bwato bari bafite igitabo cy'indirimbo zigera kuri 352. Abacuranzi bacurangaga mu bwato bagombaga kuba bazizi zose kugira ngo mu gihe umukire asabwe indirimbo mu gitabo ahita yicurangirwa ako kanya. Icyacumi, uwitwa John Jacob Astor wa kane ni wari umukire urenze mu bari bari muri Titanic bose. Iki gihe uyu muherwe w'Umunyamerika wanabarirwaga mu baherwe ba mbere ku isi yari afite akayabo kabarirwa kuri $87 million z'amadolari y'Amerika. Aya ngayo yashyize mu gaciro k'amafaranga y'ubu ni miliyari nk'enye z'amadolari. Uyu nawe ntabwo yabashije kurokoka. Icya 11 kuri Titanic ni uko kubera uburyo buno bwato bwari butegerejwe kugendwamo n'abantu benshi, hari bamwe batabashije kubujyamo kandi bari baraguze amatike. Muri aba harimo uwitwa Milton S. Hershey washinze uruganda rukora biswi ndetse na shokora. Uru ruganda rukaba rwitwa The Hershey Chocolate Company. Ndetse n'uwitwa Alfred Vanderbilt akaba nawe yari umuherwe w'Umunyamerika, aho nawe yabuze uko agenda muri ubu bwato maze bigatuma arokoka impanuka. Gusa ariko uyu nguyu akaba n'ubundi yaraje guhitanwa n'impanuka y'ubundi bwato mu mwaka w'1915. Icya 12 kuri Titanic, umuntu wa nyuma wabayeho ku isi warokotse ino mpanuka yitwa Melvin Dean, akaba yaritabye Imana ku itariki 31 Gicurasi umwaka w'2009. Icyo gihe akaba yarafite imyaka 97. Ibyo rero bikaba bisobanuye yuko nta muntu n'umwe warokotse ino mpanuka ukiriho kugeza ubu. Igihe Titanic yakoraga impanuka, uyu nguyu akaba yarafite amezi 2. Ni nawe mugenzi mutoya wari muri ubu bwato, aho nawe ari mu babashije kurokoka icyo gihe. Icya 13 kuri Titanic ni uko ikibuye cy'urubura ubu bwato bwagonze cyabonwe bwa mbere n'uwitwa Frederick Fleet, aho uyu nguyu yacungaga urugendo rwabwo kuva ubwo bwatangiraga. Yabonye kino kibuye ku isaha ya 5:40 z'ijoro tariki 14 Mata uwo mwaka w'1912. Frederick akaba yarabashije kurokoka ino mpanuka ndetse abasha no gukora mu bundi bwato bwitwa RMS Ocean, aho yakoze akazi kamwe. Frederick Fleet yaje kwitaba Imana mu mwaka w'1965 afite imyaka 77. Ubwo yari akiri muzima yavuze ko ubwo yabonaga kino kibuye yasakuje cyane maze akavuga ati hariya hari ikibuye imbere. Akaba rero yaravuze yuko iyo aza kuba afite indeba kure cyangwa se nanone jimeri aba yarakibonye imbere y'uko bakigeraho, bityo buno bwato bukaba butari gukora ino mpanuka. Kubw'iyi impamvu ubwo habaga umuhango wo kwibuka ino mpanuka mu mwaka w'2012, ku myaka 100 yari ishize Titanic ikoze impanuka, imva ya Fleet ikaba yarashyizweho indeba kure mu rwego rwo guhicyubahira akazi yakoze mu kugerageza gutabara ubuzima bw'abantu. Icya 14 kuri buno bwato, ikibuye cy'urubura buno bwato bwagonze cyari gifite 30 meters z'uburebure. Iki kibuye nicyo kinini cy'urubura cyatumye basaga 1500 basiga ubuzima mu majyaruguru y'inyanja Atlantika, kuko buno bwato ubwo bwakigongaga bwahise butangira inzira yo kurohama. Nyuma y'uko Fleet abonye kino kibuye, byatwaye amasegonda 37 gusa kugira ngo ubwato bube bwakigonze. Ni ukuvuga yuko babibonye bakerewe. Icya 16 kuri Titanic, uwitwa Edward Smith wari uyoboye buno bwato cyangwa se wari nka kapiteni nawe yaruhamanye nabwo. Amagambo ye ya nyuma yavuze yaragize ati, basura akazi kanyu muragasoje kandi mwagakoze neza, nta kindi mbishyuza, ndabarekuye nimutahe muza amategeko y'inyanja, buri muntu wese ku giti cye, ati Imana ibane namwe kandi bahe umugisha. Icya 17 kuri ubu bwato ni uko bwakiriye ubutumwa 6 bububurira kuri kino kibuye mu rugendo rwabwo mbere y'uko bahura na kiriya kibura. Gusa ariko amatwi ari mu rupfu ntiyumva, abari batwaye buno bwato banze kugikatira bavuga yuko bagomba kwandika amateka maze ubwato bukihuta, hanyuma bakagera ku nkombe mbere y'igihe bari bavuze yuko bagomba kuhagerera. Nyamara iyo bumvira buriya butumwa bwose bubaburira, ino mpanuka ntiba yarabaye. Icya 18 kuri buno bwato, Titanic yamanyutsemo kabiri ahagana ku isaha 8:20 z'igicuku ku itariki 15 Mata. Ibingibi rero bikaba byaratumye benshi bagwa mu nyanja. Iki gihe amazi yari ku gipimo cy'ubukonje cya degre Celsius 2 munsi ya 0, ayo mbwiye bitari gutuma abantu babasha kuba bazima. Ababashije kumara iminota bakiri bazima babashije kumara 15 batarapfa, mu gihe umwe mu bantu 5 mu bari bari muri aya mazi atarenzaga iminota 2 akiri muzima. Umuntu wenyine witwa Charles Dwagin wari umutetsi muri ubu bwato niwe wenyine wabashije kurokoka ino mpanuka amaze igihe kinini mu mazi, aho yamazemo amasaha 2. Yavuze yuko atumvaga ubukonje ndetse akaba yarashyushye nta kibazo. Yavuze yuko abikesha inzoga ya whisky yari yanyoye mbere y'uko arohama. Icya 20 wamenya kuri Titanic, 26 mu bagenzi bari bari muri ubu bwato bari abageni bagiye mu kwezi kwa buki, gusa nta n'umwe wageze aho yajyaga.
Icya 21 ubwato bw'ubutabazi bwatabaye muri no manuka aribwo RMS Carpathia bwagejeje abarokotse no manuka New York ku isaha ya 10 za mu gitondo. Abantu 40,000 bakaba aribo baje kubwakira. Mu bantu basaga 1,500 bose baguye muri impanuka, 2,306 niyo nyine yabonetse mu mazi. Abandi bagira ku 2,200 bose baburiwe irengero. 23 kuri Titanic, ibisigazwa by'ubu bwato byabonetse mu mwaka w'1985. Ni nyuma y'imyaka 40 yitwa Titanic yasohotse mu mwaka w'1997. Kugeza kuri uyu munsi, ino filime ntabwo igirenze umwanya wa 3 muri filime zinjije menshi mu mateka y'isi, ndetse kenshi ikaba ikunze kugaragara ku mwanya wa mbere. Ino filime ikaba yarinjije miliyari zirenga 2, hanyuma inatwara ibihembo bya Oscar bigera kuri 11. Ntabwo ari ibyo gusa kandi, kuko indirimbo yitwa My Heart Will Go On ya Celine Dion iri mu ndirimbo zabayeho zakunzwe ndetse zikagurwa cyane mu mateka y'umuziki ku isi yose. Hari filime kandi yakozwe mu mwaka w'1943, aho ari filime yakozwe kuri iyi mpanuka ikaba yaraje guteza impagarara nyinshi, aho yagarukaga mu kuvuga neza Abadage maze ikavuga n'Abanyamerika n'Abongereza, ivuga yuko aribo bateje ino mpanuka ku nyungu zabo. Benshi bemeza yuko ino filime yakozwe mu kwamamaza amatwara y'Abanazi. Ntabwo ari filime gusa zakozwe, hakozwe na byinshi bishingiye kuri ino mpanuka, kandi byose byagiye bitunga amagana y'ababikoze. Muri ibi ngibi rero twavuga nk'ibitabo byanditswe, inkuru zanditswe mu binyamakuru, amafoto yafashwe, imivugo n'ibisigo byahimbwe kandi bigatunga abahanzi kuri ino mpanuka, ibikinisho by'abana bikoze mu ishusho y'abuno bwato byagurishijwe akayabo, imikino ya mudasobwa, amakarita yo gukina yamaye cyane mu Rwanda azwi nka Titanic, ibyo byose bikaba byarakozwe bishingiye kuri ino bwato bwa Titanic, n'ibindi byinshi cyane umuntu atarondora. Icyanyuma tunasoza ku bintu bidasanzwe wamenya kuri Titanic nuko inkuru ya Jacques na Rosa ikinwa na Leonardo DiCaprio ndetse na Kate Winslet, aho iyi ngiyi ari inkuru igaruka ku rukundo rw'abangaba bombi, inagaruka nyine muri no filime ya Titanic, buriya iri ari inkuru y'impimbano. Na Jacques na Rosa bigeze baho muri Titanic bigeze bakundana nk'uko byagaragajwe muri no filime. Iriya nyine yari filime nk'uko wayibonye ntabwo yigeze ibaho. James Cameron wayitunganyije ndetse akanayikora yavuze ko yifuzaga kugaruka ku mpanuka ya Titanic, ariko kandi agashyiramo ikintu kizavugwa cyane kurenza iriya mpanuka, maze asanga yuko urukundo ari kimwe mu bintu bizavugwa cyane. Ikindi ariko wamenya ni uko ariya mazina yakoreshejwe ya Jacques ndetse na Rosa muri Titanic hari harimo abantu bayitwa. Ibyo ngibyo rero bikaba byaratumye imva z'abo bantu zisurwa cyane. Nubwo ariko byagaragaye yuko ari abantu bitwaga ayo mazina, nyamara ntabwo bari baziranye, nta nubwo bakundanaga, nuko gusa bari bahuriye muri buriya bwato. Tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu cya none. Iby'ingenzi, ibidasanzwe cyangwa se ibitangaje wamenya kuri Titanic nibyo, nkaba ngushimiye cyane kubw'uyu mwanya wose wafashe hanyuma ukadukurikirana. Wari kumwe nanjye Abayo Yvette Sandrine, nkaba nsoje musaba gukora subscribe kugira ngo n'ibindi biganiro byose bitandukanye tuzatukugezaho uzajye ubasha kubikurikirana. Ubikwe no gukanda akazogera kugira ngo ikiganiro cyose kizajya kibaho uzajye uba mu ba mbere bakibonye.